bavandimwe inshuti zacu mwese aho muherereye mbaje kubasuhuza mu izina rya Yesu ni cya kiganiro rero ni muri ya saha dukunze kujya tugirana mbanje kubasuhuza mwese aho muherereye inshuti zacu nshimira cyane abantu bose bakurikirana Revival FTV kuri YouTube Yesu abaho umugisha muri kumwe na Pastor Isaac Karamira Imana ibaho umugisha kandi ibishimire mu izina rya Yesu. Nanone hari ijambo Imana yashyize ku mutima nshaka kugira ngo mbashyitseho muri aka kanya, ariko mbere yaho tugiye gusenga tubone gukomeza ijambo ry'Imana. Mana yacu, Mana nyiricyubahiro, nongeye kugushimira ku bw'aka kanya nanone uduhaye kugira ngo twumve ijambo ryawe. Iyo ushaka gukiza, iyo ushaka kubohora, iyo ushaka kugira ugendera, iyo ushaka kugira ubohora, wohereza ijambo ryawe urunyijije mu bakozi bawe mu izina rya Yesu. Nsengeye uwo mugabo unkurikiranye, nsengeye uwo mugore unkurikiranye, nsengeye uwo musore n'umukobwa bakurikiranye ijambo ryawe, nsengeye uwo mukecuru n'umusaza bakurikiranye ijambo ryawe. Reka mwami ritwarane mu buzima bwabo, reka rihindure amateka y'ubuzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo. Reka ukureho umuraba uwo ari wo wose mu buzima bwabo, reka ubishimire, reka batsindishirize, reka bakomerere mu ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndasaba amavuta mashya ku buzima bwabo, ndasaba amavuta yo kubahembura, ndasaba amavuta yo kubakiza, ndasaba amavuta yo kubakingura imiryango, ndasaba amavuta mwami yo kubatsindishiriza mu mbaraga z'umwuka wera. Nanjye ndasaba umwuka wera, ndasaba amavuta ya wambeho, ndasaba gushira amanga n'ubwenge bube kudata nyagasani ku bugingo bwanjye. Urakoze, ni mu izina wacu Yesu. Amen. Yesu aba umugisha. Tugiye kujya mu ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Mariko. Mu gitabo cya Mariko ni igice cya 4 n'umurongo wa 35. Ngiye kuba mvuga ku bintu bibiri. Ndaba mvuga ku bwato Yesu arimo. Ubwato Yesu arimo. Ubwato Yesu arimo. Mvuge no kumuraba cyangwa se umuyaga uhari muri kino gihe, umuyaga uri mu gukubita abantu batandukanye, waba uri muremure, waba uri mugufi, waba warize, waba utarize, waba uri umuyobozi, umuraba cyangwa se umuyaga uhari muri kino gihe, umuyaga witwa corona, umuyaga witwa ibiza, umuyaga witwa indwara z'ibyorezo, umuyaga witwa ubukene, umuyaga witwa amadeni, umuyaga muri make witwa impfu zitunguranye, umuyaga witwa za divorce zuzuye hano hanze. Ariko nshuti yanjye, uwo muyaga nubwo uhari ku isi, ntabwo uzigera ugira icyo gutwara ubwato burimo Yesu. Mu gihe ubwato bwawe burimo Yesu, nshuti yanjye, ngufitiye inkuru nziza. Mu gihe ubwato bwawe burimo Yesu, nimvuga ubwato bushobora kuba ari mariage. Mariage irimo Yesu, umuraba nta kintu ugomba kuwutwara. Nimvuga ubwato burimo Yesu, ushobora kuba ari business cyangwa se company cyangwa se ari akazi, akazi karimo Yesu. Nshuti yanjye, we kugira ubwoba, icy'ingenzi ni ukubona ubwato bwawe burimo Yesu. Ubwato bwawe niba burimo Yesu, nushaka utuze, uturize mu Mana, wishime, ugire amahoro, kuko ubwato burimo Yesu ntacyo umuyaga uzigera ubutwara mu izina rya Yesu. Ariko nimvuga ni ubwato burimo Yesu yuko ntacyo umuraba uzabutwara, ntabwo menyesha yuko umuraba utazigera ubwataka cyangwa se umuyaga utazigera wisukanura muri ubwo bwato. Oya, ahubwo ndavuga ni nubwo umuyaga waza, ariko mu bwato bwawe harimo Yesu. Mariage yawe, urugo rwawe rurimo Yesu, akazi kawe karimo Yesu, biro yawe irimo Yesu, ntacyo umuraba uzigera ugutwara mu izina rya Yesu. Ngufitiye inkuru nziza mu izina rya Yesu. Reka dusome muri Mariko, mu gitabo cya Mariko cyanditswe na Mariko, igice cya 4 n'umurongo wa 35. Umutwe wa hano haravuga ngo aturisha inkubi y'umuyaga wo mu nyanja.
kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya. 36 basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Umva nshuti yanjye, hano Bibiliya irabisobanuye, hari ubwato butandukanye, ariko ayo mato yandi ntabwo yari arimo Yesu, ariko biravuga ngo afata undi ubundi bwato yahozemo. Inshuti yanjye, ndagusubizamo intege nkubwira ni gerageza ukora ibishoboka. Ushobora kuba warakijijwe, ushobora kuba utarakizwa, ariko kora ibishoboka byose. Ndazi muri no minsi abantu benshi bavuye mu byizerwa, ubwato bwabo bugasigara ari vide. Ariko nshuti yanjye, ndashaka nkugira inama, waba warakijijwe, waba utarakizwa, ariko kora ibishoboka urebe yuko ubwato bwawe mujyananyemo na Yesu. Ubwato bwawe burimo Yesu. Ubwato burimo Yesu ni ukwiteganyiriza. Kugira ubwato burimo Yesu ni ukwiteganyiriza hejo hazaza. Nshuti yanjye, Bibiliya yatubwiye ahata abigishwa be ababwira yuko bagomba gufata hakurya, bagomba kwambuka, bagombaga kujya mu nyanja. Iyo tuvuga inyanja ntabwo tuvuga buno buyanja butoya cyangwa se oyahugo, ari amayanja yabaga ari inyanja nini. Bibiliya yatubwiye ngo hari andi mato, ni ukuvuga si ku bwato bwose Yesu aba burimo, ahubwo hari ubwato bundi butari bufite Yesu, hari ubwato bundi Yesu atagiyemo. Ni ukuvuga yuko mu nyanja ubwato bwa Yesu si bwo bwari burimo wenyine, nako ntabwo ari bwo bwari burimo bwonyine, ahubwo hari n'andi mato y'abandi barobyi ariko atari arimo Yesu. Ndababwiye ni ubwato bwawe kuba burimo Yesu ni ukwiteganyiriza. Nshuti yanjye, reka dukomeze dusome. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato bigeza aho bwenda kurengerwa. Yari asinziriye aryamye ibwerekeza yiseguye umusego. Baramukangura baramubwira bati mwigisha ntubyitayeho ko tugiye gupfa. Nshuti yanjye, wowe uneza amatwi cyangwa se wowe nkurikirana ushobora kumva ururimi rw'Ikinyarwanda aho uherereye hose, nababwiye ni kugira ubwato burimo Yesu uba witeganyirije. Yesu kumushyira mu business yawe akaba uwa mbere, Yesu kumushyira mu rushako rwawe akaba uwa mbere, Yesu kumushyira muri kampani yawe akaba uwa mbere, ni ukwiteganyiriza. Nshuti yanjye, mu gihe wambaye umubiri, mu gihe wabyawe n'umugore, mu gihe uri ku isi, byanga bikunda inosi igereranywa n'inyanja. Bibiliya yatubwiye ngo muri ako kanya bajya mu nyanja, ubwato bufata batangira kugashya, batangira gufata urugendo, bajya mu rugendo. Bibiliya yatubwiye ntabwo bari babyiteguye, ndetse ntabwo bari banabiteganyije. Nshuti yanjye, ibibazo ntabwo biteganya, urupfu ntabwo ruteganya, abagizi ba nabi ntabwo bateganya, ibihombo ntabwo biteganya, ahubwo ubona bikugwiriye, ubona bikugwiriye mu buzima. Divorce yujya gushaka, yujya gukora mariage, yujya kubenguka umukobwa cyangwa se umugore cyangwa se umusore, ntabwo uteganya yuko ejo muzakora divorce. Nshuti yanjye, ndashaka nkubwire yuko iyo uba wabiteganyaga abantu bose bakabaye basezerana ntabwo bakabaye bakora ivangamutungo. Iyo bamenyaga yuko ejo hazaba divorce, ntabwo hakabaye basezerana ivangamutungo, bakabaye basezerana mutungo muhahano. Ariko ibi ni ibintu bigenda bigwira abantu mu rugendo barimo.
nabo rero igihe bari mu rugendo ntabwo bari bazi yuko umuraba uri buze, ntabwo bari bazi yuko akaga kari bubagwire mu ijoro, ariko bakiraho ngaho. Ndatekereza niba hari mu gicuku, niba hari ku manywa, ariko icyo Bibiliya itubwiye nuko haje umuyaga mwinshi, nuko haje umuraba mwinshi, kandi haza umuraba ubarenze urugero, urenze ubushobozi bwabo. Shuti yanjye, ibibazo duhura nabyo muri buno buzima, hari ibibazo biza ufite ubushobozi, hari ibibazo biza amafaranga yawe ashobora kubikemura, hakaba n'ibindi bibazo biza birenze ubushobozi bwawe, birenze amafaranga ufite, birenze imiryango n'inshuti, birenze ubwenge, birenze amashuri wize. Shuti yanjye, ibyo bibazo bikaba bigomba gushoborwa no kwiteganyiriza ubwato burimo Yesu. Haleluya! Ubwato burimo Yesu uba witeganyirije. Nshuti yanjye, mukobwa, ndakugira inama kugira ngo witeganyirize, wizere umwami Yesu, ugire Yesu mu buzima bwawe, Yesu mugire wa mbere, mama, mu rushako rwawe. Uyu munsi ushobora kuba ari sheri na shushu, ariko naguze umuraba uri imbere, naguze umuyaga uri imbere, ariko teganya wizere umwami Yesu, Yesu mugire wa mbere mu buzima bwawe, Yesu mugire uwa mbere mu buzima bwawe. Abantu benshi bagira batyo bakarengwa, yareba uyu munsi afite akazi, yareba uyu munsi yakundanye n'umusheri we, akumva mu by'ukuri ni igitangaza. Ibyo gusenga kabirambika hariya, ibyo gusoma ijambo ry'Imana kabirambika hariya, ibyo abakozi b'Imana bamubwira kabikira hariya, muri macya kumva yageze iyage. Ariko nshuti yanjye, hari umuyaga. Nababwiye yuko umuyaga nago guteguza. Nimvuga umuyaga ndavuga ibibazo, ndavuga intambara, ndavuga ibiguhagurukiye, ndavuga ibikugose, ndavuga ibikuraza ku ijoro udasinziriye, ndavuga ibituma ugenda wivugisha mu muhanda kandi n'abantu uvugana nabo. Ibyo ngibyo ntabwo biguteguza, ari nayo mpamvu mugira inama ubwato bwawe buhore mu Yesu. Haleluya! Buhore mu Yesu. Bibiliya tubwiye muri ako kanya umuraburaza ubarenze. Ndabona bagerageza kudaha amazi, umurabu kubita amazi mu bwato, bibiliya ngo bwenda kurengerwa, ngo ariko Yesu yaraburimo. Shuti yanjye, Yesu yaraburimo. Nawe ndakubwira ni Yesu niba ari mu bwato bwawe, Yesu niba ari mu kazi kawe, Yesu niba ari mu rushako rwawe, Yesu niba ari mu bana bawe, Yesu niba ari mu byo ukora, nubwo ushobora kubona ibikugose, nubwo ushobora kuba ureba intambara ziguhagurukiye, nubwo ureba corona yavugishije benshi byinshi, ariko mu bwato bwawe Yesu arimo. We kugira ubwoba. Haleluya! We kugira ubwoba, Yesu arahari. Yesu ari hafi guturisha umuraba, Yesu ari hafi guturisha iyo nyanja, Yesu ari hafi guturisha umuyaga, Yesu ari hafi guturisha izo ntambara ziguhagurukiye, kuko ibintu byose byumvira Yesu, ibintu byose byumvira Imana, ibintu byose bipfukamira umwami Yesu. Kubera iki? Yatsinze urupfu. Yatsinze urupfu. Nshuti yanjye, reka dusome umurongo wa 38. Yari asinziriye aryamye, ibwerekeza yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati, mwigisha ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Umva inshingano yawe nawe ufite Yesu. Umva inshingano yawe, inshuti yanjye, niba mu bwato bwawe burimo Yesu. Nimvuga mu bwato bwawe, ndavuga ubuzima bwawe, ndavuga umutima wawe, ndavuga urugo rwawe, ndavuga imibereho yawe. Niba imibereho yawe harimo Yesu, ufite inshingano yo gutuma adatuza, yo gutuma aticara, yo gutuma ataryama, yo gutuma muri make adasinzira. Ufite inshingano yo kumubyutsa. Inshingano yihe? Shingano yo gusenga. Bakristo muneze amatwi, uyu munsi abantu benshi bafite umuraba wisukanuye mu bwato bwabo, mu gihe bo basinziriye, mu gihe bo batuje. Nshuti yanjye, umuraba ufite intego yo kukwica, umuraba ufite intego yo kugukoza isoni, umuraba ufite intego yo kugira ngo ugukure ku ikarita. Ariko nshuti yanjye, ndakugira inama kugira ngo uhaguruke,
uhaguruke ubyutse Yesu mu buryo ki mu buryo bwo gusenga mu buryo bwo gusoma ijambo ry'Imana mu buryo bwo kwitanga imbere y'Imana usenga ntabwo ari igihe cyo gucika intege Biblia yatubwiye ngo baragenda babyutsa Yesu ntabwo ubyitayeho mu gihe tugiye gupfa ntabwo ubyitayeho mu gihe tugiye gucirira mu bwato Shuti yanjye nawe ufite inshingano yo gutuma Yesu ahaguruka agakora ufite inshingano yo gutuma Yesu ahaguruka agakora agakora mu rugo rwawe agakora mu buzima bwawe agakora mu bana bawe agakora muri business yawe akarwanya ibyo byakurwanyaga agahagarika uwo muraba mu izina rya Yesu katwumve 39 akangutse acyaha umuyaga haleluya Reka Imana icyaha umuyaga mu izina rya Yesu Kristo reka Yesu acyaha uwo muyaga wari uguhagurukiye uwo muyaga wari uguteye ubwoba uwo muyaga wari utumye ugiye kuva mu byizerwa uwo muyaga wari utumye ugiye gusubira mu byo wavuyemo reka utuze reka uhagarare mu izina rya Yesu Yesu aturisha umuyaga arawubwira ngo ceceka nawe ukwiye guhaguruka ugacecekesha ibyakurwanyaga ibyo byose Yari guteye ubwoba. Muri no minsi abantu bafite ubwoba bwo kubaho. Abantu batakaje icyizere cyo kubaho. Ariko nshuti yanjye, wowe niba ufite Yesu, we kugira ubwoba. We kugira ubwoba nshuti yanjye. We kugira ubwoba. Imana iri kumwe nawe mu izina rya Yesu. Yesu afite amagambo yababwiye, yarabwiye ati kuki mufite kwizera guke. Imana iragusaba guhagurutsa urwego rwo kwizera. Mu gihe cya corona mu gihe cy'ibintu byahagaze mu gihe cy'abantu bategereje baba ngo igisubizo kiravaye cy'ubuzima shuti yanjye hagurutse urwego rwo kwizera ndi mu gusoza hagurutse urwego rwo kwizera mu izina rya Yesu kwizera kurema ibiriho kurema ibitariho bikaba present bikabaho kwizera gushyiraho ibitariho bikabaho mu izina rya Yesu kwizera gukura urupfu kugashyiraho ubuzima kwizera gukuraho ubukene kugashyiraho ubukire kwizera gukuraho guhangayika kugashyiraho umunezero mu izina rya Yesu Imana iragusaba kwizera mukobwa Imana iragusaba kwizera papa Imana iragusaba kwizera mugore Imana iragusaba kwizera kwizera guturisha umuraba mu gihe abandi bahangayitse kwizera kurashyiraho ubuzima mu gihe abandi batabona inzira Kwizera kurarema inzira mu izina rya Yesu muribuka igihe yaremaga inzira ku nyanja itukura ubwoko bw'Imana bukambuka Imana ibaha umugisha ndakugira inama kugira ngo ubwato bwawe bube burimo Yesu ubwato bwawe bube burimo Yesu kubera iki urugendo turimo harimo ibizazana byinshi harimo umuyaga harimo umuraba harimo ibibazo byinshi ariko ibyo ntabwo wabyishoboza keretse umwami Yesu mana ikomeye mana nyiricyubahiritse umwami wacu Yesu nsengeye buri muntu wese umurikiranye ahari hose mwami musabiye umugisha kugira ngo uturishe uwo muraba uturishe uwo muyaga uturishe iryo shuheri mu izina rya Yesu Kristo umuraba wa divorce umuraba w'ubukene umuraba wo kugumwoma umuraba wo gucika intege umuraba wo gusubira inyuma umuraba uwo ari wo wose wari umuhangayikishije umuraba w'inzozi mbi umuraba utuma badasinzira mu izina rya Yesu Kristo reka mwamubagire neza uwo muraba reka utuze reka ukurweho mu izina rya Yesu Kristo ubahereze umugisha kandi ubagire neza muri byose ni mu izina ry'umwacu Yesu amen amen Yesu abahe umugisha shalom shalom